Tareka tugani renje nao. Eh. Harushi uzi. Harawari. Harushi uzi. Bamu kubisa. Hey, asiga, asiga na iPodi. Hariru kanga na timba zara ziburi. Harushi uzi. Ruri harushi. Hey. Iaza kubarinji. Numbisha nuru kiburundi. Chizo yaza kubarinda nari kurira nanje eh yaza kubarinda ariko Philippe tuku nari mubi Philippe ta eh kirarangiye ikibazo kiracyagura umufungu zari kore The Choice Live ureke yawe indirimbo nago ari kuducika nago yabacika gaga indirimbo yeme eh ese ko hitsuma seri I don't know. Asanga ikibazo kimuteza ikindi kibazo ariko ndaguca mu kibazo kibazo cyawe kura mu mutwe guhunga ikibazo inyuma uracyari umwana n'umwana w'umugabo benzo n'umusaza uzuko benzo yanyaraga ku ishuri ukuno benzo reka ngubwire ubonye nk'amagambo yose ashatse kuvuga ariko agaceceka mbonye oya nani ubiri kuryarya ndiri kuryarya ndifasha shaho gitse Shadibu, Amaji the Black, Yago Pondat, Bishop Gafaranga. Abanga baba bari na bari guseka. The Ben is. Na the Ben. Oh yeah. Hey, kuchimu mwanga. Mwanga kuchimu mwanga. Nakuvuga ngo ikibyimba. Ikibyimba. Iyo umuntu akirwaye ari giye kigera kigahisha niko babyita. Yego. Rero twebwe no turaza tukagikandira imbere yanyu. Ariko abandi barahisha ngo ariko biriya bintu umukora biriya bintu nawe uri iwawe mu cyumba niyo defo cyankaririra munda ajya atemba ajya munda oya ngiye wajya uzagera urayinda uzagera uzane nje byanjye ntago mbyemera ubundi baravuga ngo nyine kurira biravura kurira biravura nge ndabyemera biriya biboro ariko wende icyo nshakuriyo liste mwakoze ni igitekerezo ntago ari itegeko twari turi gukora ni twabonye kuko njewe kamarira kuri iyi si hano turi simushize mu rwinjo nta muntu wigeze avuga kuri yegereza mikoro atari za bafite ikibazo ntago yabayeho utararize utararize ntago yabaye ari mu jewe nuko ngo nuri umuntu wadanje mani ndarira n'ubu narira n'ukomeza kunchotora nco akurira oya sha ave have kereka nuko nta kintu nyine cyadanje kire emotionnel wambwira eh Nari. Ni buri umuntu wadanjuza gushaka ikintu kiremeye emotionnel. Ntacyo yabona. Kuko kiri ibintu ushoko. Ariko Benzo yari. Ariko irangumiye yari gutumurira. Yatumurira. Iyihe? Ya yindi twabonye. Tyson nyine. Aho aho iriya yo kumena umuntu ijisho. Aho ngikibazo kikamugira ikindi kibazo. Iriya iri muri kayayo. Nago so Peter, nje nawe tujye kuganira kandi namu. Nta gitekerezo nari ngiye kuba. Nta gitekerezo nshaka cyangwa. Uretse nta. Reka banza mureke. Peter, reka tuganire nje nawe. Nje ntari nta rushi uzi. Ubapfu. Harawari. Nta rushi uzi. Bamukubise asiga, asiga na iPodi. Arirukanga na timba zara zibure. Nta rushi uzi. Ruri arushi. Iaza kubarinje. Numbisha nuru kiburundi. Chizo. Iaza kubarinje. Nari kurira nanje. Eh? Iaza kubarinje. Ariko Philippe tuku nari mubi. Yamba dukweto ngo twitwa ngo pusiranye nyuma.
ariko urushyara ruse nabyigishije bambu umuntu nakuza na ibibazo uje wirukije none se kuri nambaye pusira nyonyomba oya ariko wahise wahise zamura kamera ariko babu wero aravangira arafungura yo fresher imana afungura yo fresher ariko kuzura kaboze mana uriya muniga ni umupapa w'abana bangahe urumva ese byamubuje kumukora ngo rero wamuvuga gutya kita wambabari ko ubwo narimvuze ngo nganirenge nawe menye ko amatama ye bayakozemo kuriya oya rwo mugatuza ni rwo nkubwira hari urushyire nkubise urushyire urumira nako niru bafundi musanze oya ariko bamwe oya byo yigenje rero bavuze Tom Cruise ntiyarahari kandi mwaganire wababye Bruce Maradona ari ari gikomeje kuganira niru bavuze nta uwo muntu se Injyana niki niki? Rero nkuko nguko tuba turi kuganira nka Filipita tuba tuziranye ibintu byinshi kabisa n'ibyuyu babiziranye byinshi wowe ibyawe byaje kumugaragara wafashe umuntu mukandi ijisho ariko yarakohemukiye ibimushinja yabaye umwere n'umwere umwere ariko ntago ijisho riryere kuko Jewe kintu nashakaga kuri iyo liste mwatandukanyije abiriza nabarira koko baba. Oya hari kurira bro. Jewe kintu kiri. Mese uri amajiguri uvuga kuri Bruce Melody cyaje wariraga marira nyayo cyangwa. Wabashije Peter se ko na wabizi. Yarayarize se nawe? Oya. Riga twese hari umuntu abari igitsire. Nkuyu se yarira uzi ibintu yanyuzemo. Shanache muri byinshi bro. Bro. Abantu bakiragiye barabizi ashobora kubera avuye nk'iwabo ya Marira yarasizeyo umusa ari ngiye nariza arashira kera nagaje wende numvishe ngo bagukokoye cano kayibaze nkabiri abintu warira se ari kwese ko nacecetse bunda bandi gabibari n'ibyo n'ibyo umuntu yarasanzwe rero batarayi kokora bakaba bayikokoye none biragenda bite arabamarira nabi cyane ahubwo kutabavugaho abo bakanda nzugi ibintu bya cano waretse tukabyihorera turize ndi mwana none bakanda nzugi muri wabona kandi ugiye kuvuga ngo nongenda ijyana oya aya birabyana mugenda mufunga ngamacano kabeshya batuyo zayigarura nacyo niba ari njye wayijyanye kuvuga ariko yasiri kuba baye kuvuga atarize undi mwana ariko haretse kutariza Peter na marira yasize wabo buyaje ntago yaza bro na marira hari hano kereka y'ibyishimo cyakoze ariko arayaganye namwe ya Ben ya Imose y'ibyishimo se arire imbere y'imbaga y'abantu n'umuzanye y'ibyishimo se kasobanuye ese mwagiye mvuga ni bari imbwa mukaga bari abantu barira mana bari abantu babagabo kandi babagira umutima mwiza urumva ntago wabo we ntago urarira nshabyihorejo uzambwira cyangwa narize nayaririye rimwe oyose warijwe n'iki warize aho nibuka kubona mama wawe yari yitabye imana nikirage nano ndi mu yese ashira mu byose yese ashira mu naragiye mu cyumba ndikingirana na ugeze ubona tujye no gushingwa na rero ariko se nibyo koko hari brag babu ajya avuga niba ari brag niba ari ibintu biri seri hari ibintu baba ajya avuga hano mu kiganiro ngo niba ngo hari umunyamakuru bahamagaye ngo arubwira ngo mama wawe yitabye imana ngo aravuga ngo wow nibyo babu ibyo bintu byabayeho bizi nanye bye bonye rabyo bishye oh uri muragarura story za Lisudi wari ukimenya wawe yumva yambu mwe muba mucaka kugira ngo najye abivuga mana buri munsi yo bakuvuze wawe arabizana kirage Lisudi sere yagi nyire n'ubundi yabaga muri America ariko akimenya none se wawe kirage tufatwe ariko kirage n'ubundi rabizi cyambe gye rimo Peter bizi Lisudi n'ubundi atankunda Lisudi nago yankundaga uya biri seri uya izina rya Imara Peter urabyibuka twagiye kuririmba hano muri SFB Sosho mura akura stage ukasukambira ngo akura stage nka barape. Urabyibuka? Ariko barape babarenze. Ego. Ari sudi mugabe yaraje kubwira ijambo. Ari sudi yaraje kubwira ijambo. Duhagaze ku modoka. Ubundi abanega abanyamakuru batabara. Yaraje arahubwira ati ntabwo kiragi Peter cyo kizatera imbere. Takase. Ahubwo we ntabwo ubyibuka. Peter, ngiye twa duhagarara. Ari sudi ni umupfumu cyangwa yaraswase. Wese ari? Saron ni wari kose kandi kwibariza we ari he ngende kwibariza nyine yaraskwase cyangwa byavuze byabayo oya icyo gihe man narinje mfite nka karirimba kamwe yego none izakurikiye nyuma ntago yaraziko zizaba successful nka nema
uja n'izindi nyinshi mana urumva none zose amera nkaho azivuze kuko byo kutazima nta muntu utazima sibyo Nigeri nacyo cyatumye mbahagarikishira ndirimbo numvise hari ibintu bya true story zanjye barimo baravuga mane hari ibintu wavuze ngo umushoramari ngo umukire ngo kukazagera ugakena ari umutindi ugapfa ari umutindi uziko ariho ndi kugana ubigeze ubumushoramari mubaza amajisi nashoraga yasho heza afite inzu uko tuzi kwa rubangura haro tuzi kwa Philipita ariko ntago ibishoramari byose bari ku giti kimwe Robert Terrace yarashoye Sky Hotel yarashoye Sky Hotel ashobora kuba ari wo rubangura hakabaho nawe undi wa Microsoft arya yitwa nde Mark Zuckerberg oya Mark Zuckerberg se no Microsoft ikwe ariya ntabwo yagaburi abahanzi be wa ntacyo nawe ni dushaka tumuvuga ariko buri muntu akora ishoramari ryo kurwego rwa Yes. None rero aho ngeze nshantsa ze mwana bataraba. Inkonjo urazuzirye rero. Nari basegeye abantu. Uzi ibintu babwirirwa nkora. Inkonjo uzazirya wowe. Muri usaze mwana batara. Franga kare benshi. Ariko turaza kugura kuri ya pano ya maji. Irafunguka igarukira. Bigeze aho baba ashaka kunkubitira mu kiganiro namusabiye makazi. Banza na kumerera nawe. Tubiza ibyo n'ukumena ibanga rya kazi. Oya ko ndikubwira ibyo ari ndi. Ngaho n'usuru mwana dasaze mwana batara batara. Reka abantu bataraba n'ubundi baragukoma. Yibi byo bari mu bana bataraba rwose. Kuri ibyo bibi. Urukwavu rushaje ngo nkabana bararurya ubu ijye abo bana nta mahe nama ubu basigaye barurya nama bere bafite rwo barwa na nuru nagarurwa ubu basigaye barurya system ni ahindi kinyarwanda mwavugaga ariko amaji tuzagoroka kuri yo panoro yawe irafunguka ikagarukira tujye duhereza agaciro drip abantu babanje nda ariyo waza kayifunga ariko ntago twabivuje mwambaye neza pe iyo panoro igarukira ni ukuri kw'Imana uza hano igarukira Brenda keretse rero bafunguka ego Ako maji ngiye ikibazo tugirana. Wa mamaza ibintu utanwa. Iyo nzoga itsomeho turebe. Nago naje kunywa. Ahubwo tuze ko. Oya gusoma gusa. Okay, nyimana isomere ibyo kunywa cyane. Banza usome. Si wize kaminuza yitwa nguki. Kuyisoma bisaba ko warize kaminuza se. Kuyisoma bisaba ko warize kaminuza. B1G. Sky to yakuremeye nabonye irata ngo yakuzuye. Yakoze. Uzura se siho tugeze abasaza abana bato sibo bari mukudukorera mu nzu we uri gusazira mu bantu batara Nurebe byari kunkorera ahindukira inkonje Nurebe byari mbarankorera inkonje ariko uyu muntu cyo kundi ibintu by'imirwanire mana Yes umwumva se n'urwanye yihanda manje nago reka nkubwire ya story ya ahantu yameneye umuntu ya yitabaye yitwa nkuko bavuga ngo kwa runaka KBC hitwa KBC irangoni umuniga yakoze seven yahantu hitwa kwande kwa babo yatoritse gihitwa kwa babo ati unyaka kwa babo yari kwa babo niho yabikoreye yabego kwa rubagura kwa babo rero haje ati ngo ni muri toilette sigamiganizaza ahayinga 2024 aho babo yivuga none rukarwa bishimwe wajya mu mva aho umuntu bari bamushotoye akirwana no kuri hari ku kirenge cya Ruganzu ubwo hari toilette ya babu yemi kwa babu ubu baravuga ati mukinishe kwa babu ari kwa babu no akinisha benzo meze neza cyandi gudu kabisa uri kucyangwe kabisa urabizi always kabisa ko nakuvuna kupfukiranya amagambo wari ugiye kuvuga ariko bera ikatwiganirira nabo baganiriye benzo ufite imyaka ingahe uwo bona afite ingahe Iyo mbona ngo niyo ntekereza ubimbaza ari bibiri bitandukanye. Iyo ubona niyo utekereza. Yego. Urumva mukureba nawe ufite nda nka 20. Sibyo? Nuno mu gutekereza nkuri kizi giye nakumviye bakambwira kuri na Grand Frère wa Microgeni. Kani Microgeni n'azo. Ariko kigano muzana abana bari serie. Eh none. Microgeni ngo yaturunye filime ku muhima muri za 2001. Ngo nabazanye na Baroque. Ngabe na Baroque. Kandi Grand Frère we. Mintera gutekereza bikanyorera. Yone so uyirebye ubona ndi Grand Frère. Kandi nakubwiye ibyo mbona. Nako eko ibyo nibyo umbwiye nyine ku myaka. Noneho ibyo bya Microgeni urebye unatekereje ubwo byo bibona hiki. Mpita numva wambwira. Aho ngaho rero. Uzaba abantu bafite nk'ibyo bibazo ufite. Abantu bose bari mu gihugu bose Yewe kuntu meze? Njye kuntu meze? Imyaka yanjye. Pita wese wese
Asko yango ni urumogi muri guhisha. Ngewe nari nziko, zikukira umwana ariko nashibishidikanyishijeho mbonye indirimbo wasoye. Nacyo ni kindi ndi fakta. Ni ibintu bigaragara. Ni umwana wakuze. Wa mwana yarakuze. Mwita umusaza. Kabisa mu bari cyo kibazo ruje kubona. Yewe ndashaka kukubaza Benzo. Turi imbere y'abantu hano bari ku. Benzo cyane. Na Brenda uje mwongera. Umva wa mwana. Wa mwana. Nababwiye ngo ni umwana wakuze. Brenda turi mwiza sho. Kunda kugura black sham. Kubera iki ngo ndagura black sham? Nese kurya zaba zarwaraje. Nawe se nkubaze kubera icyo kunda tubaza. Uriyeri ariko bivuga imvi nyinshi cyane. Aba uriyeri. Njye ndageza hubwo kuzizana. None se. Oya, nuko wenda abatakura. Aba hano harimo black sham. Ngo nagute ngo bakuze. Ngo bazanye basena amazi woge. Cha, muyizane, muyizane. Muzanye basena amazi bise muri na sham. Jewe nakuze mjina Neema. Akoyibye ni. Narayibye ni. Neema nakuze. Muri Droski arije bya biboro bazaza. Oya bivuge nako twiganye. Birangize birangize. Yamujanye ku ishuri. Droski. Ngo nimbaringo ari biboro ngo munasigaye ngo avuga. Oya bivuge birangize. Ntabyo nzi. None si. Ariko se ubundi kukubwira ko ntamuntu utazi ibyo ari kuvuga. Ishuri mfite. Bitwaye. Abantu benshi bagize. Urana amaje. Bafite ikintu bajya biherera wena noza na melody. Biherera hehe? Simbizi ibyo byanyu bwo kera. Biherera kwa babo. Mu kwa babo. Urumva? Bakahita bavugira ibaze ko na melody avuga ngo namutanze ngo umuziki. Ngo naje ngo banyumva ngo nga. Urumva baniga bafite akantu ko gusererezanya ka kandi ka kera. None se siko. None se melody azana ngo amubonaga. Inde. Melody azana umuziki nago amubonaga. Abira ka wampaye. Wowe tugufata nk'umuntu wa danje mane ari se kucyo nshaka kubikwira kuki baguha icyubahiro cyawe gacyane cyubahiro cyanyu babona kuganisha Benzo turi kuvuga afite indirimbo nshyashya yitwa Wampaye nicyo cyatumye mushidikanya Wampaye cyangwa Wampaye Wampaye cyo hindura indirimbo yesuri gusaba oya nge ni numvaga abana namuhaye se wangana gucya batana naguhaye Wampaye Wampaye Ako sembaza mbaza ngo kumufungo oya ngo ndi mfubye ugara napfuka makarita oya se mbaza ngo nasaba ngo byese ngo bisabye oya mbaza ngo nasaba ngo icyo mu mutwa we gutekereza n'icyo nasabaga nawe kiri gutekereza n'icyo nasaba nge ndumvisha nge navuze umufungo niko twavuze ariko nabaye nisabye nita pende umufungo nisabye ari nisaba umufungo ufite ikintu nibazaga ruriya ruganda rwari inyuma yo kuburira rukora amafaranga ubusanzwe ruriya abantu ariko benze ariko ari supermarket nako siko Dr. Jiji yakoze indirimbo yitwa supermarket wabonye supermarket yazanye Dr. Jiji tuzi indirimbo yitwa supermarket kuri piscine ukuntu supermarket oya muri club Iyo ngiye ngo kwa bisine ni yandi nabamaje nabamero ariko wampaye kandi impfubi no kumurenge banze none se nugusaba kandi wasaba bari kumwe arabibonye mu ma video arase ari kuri gisha ya bank yego ni mu kibini ande kwisabira uburi kwisabira icyo usaba se warakivuga ase ko mutangiye kugira ngo batanama ubwa kirika oya baguhe ribame oya ari kindirimbo iri kuri channel ya Benzo Beat ariko mane reka manze mbire nabantu ni ba Benzo reka tuyirebe bira bari fresh ahubwo si cyiza suko n'uri twakubita tugana no kumusozo tunayireba yaba biryoshye kurusha ya majizi nayo nyine tukabikora amaherezo Nose tukazirebera rimwe. Fo, byaba biryoshye kurusha. Hari ya maherezo nti wayikoranye. Sean Breeze. Na Sean Breeze. Eh. Okay. Ya Benzo yo yasabaga. Yabidusobanuriye ko ari umufungo. Amaherezo baramuhaye baramwimye. Amaherezo. Urabyumva, urabyumva. Muri video urabibona. Wabirebye. Wabirebye ko ijambo. Ari ibintu bigaragara ko nyivuga. Umva ahubwo mwana. Nagira imira rebwa mwana abantu sinzi ikintu bari kumara. Urumva YouTube channel yari mazaga nyine nashyiraho. Nyine wahawe ibyo wasabye views ntago azisabye wasabye cash. Byose nyine nazazisaba byose ibintu byose bari. N'ikindi kibazo nabonye muri comment. Harya channel yawe yitwa gute? Benzo Beat Official. Urumva? Wowe na se muhungu. Se muno gupostinge. Yego. Ari umuntu wanyandikiye. Video nawe urimo. Uri yabo ninde wa mwogoshe none. Yari kurangaza abakiriya bawe. Ari babura tukana ubwa bwo nuvuze ngo ni nyamunsi. Aya ngo nuko yavuye ahandi kwa mwogoshe. Uri yabo ninde wa mwogoshe wati. Ase babura ufite ikeke cyangwa
ariko bari kwireba mana ibihumbi bibiri simbona bigiye kuzura nako kimwe na magana atanu usubwo ureba irawe ndiri kugenda abaho mana igihumbi na magana atanu urabita bake ariko ni nabwo bwa mbere wa mungani nje ku ni nk'ahari bahambere nyerekana bayirebe kabisa yitwa wampaye benzo benzo bamwe mwohereza nkabona turi kugwa mu bigori ngwiki mba nikohereza nkabona ziri kugwa mu bigori nkabona nashaka no ariko ako Filipita reka nyine bireze reka tube seriye mu gakye yabibaho Black Zone Fresh kuki umuntu yumva tukabaseriye ari ngo kuki umuntu yumva ko kugupostinga ari itegeko baza w'umwecaranye ahubwo n'ubwo uzi cyo kintu impamvu ceceka nivuze ngo mbaze sinjubajije se oke nange umbwire ubwo yo twabaye seri ni seri uzi nimba mfite bando uzi nimba phone yangiriho uzi ndi muzihe ahubwo ko ngo man nguzi ko ngo tampostinze no nacyaje ubushaka kumupostinga aribwo wende usubiye wende online urugero ugahita uvuga nk'uyu mukanda nzugi nubundi yamaze kukomerera nangije wowe se Filipita we ramposte nigeze nkukira ku nkeke wabayikise posting wabayikya ni periseria ibarya oya yabaye aho yaranabaye hayita habakonje mvuka ku munsi wo kwibohora yabaye kwibohora ariko nagarito ntwari zose na postinze nawe ntabwo nigeze mbikusa ari ni ntwari bihagararira izindi somba vuga ngo ku ijoro rya kane yaje buro oya unyihanganira aya matariki twari igisenye mwari busy twari igisenye kandi uzi ibintu byahabiraga urumva mana rero ikintu gihari umuntu yikumva ko dushobora nimba abahanzi 50 basohoye indirimbo babu agubyuka afite akazi ko gupoza aba stati gusa ishkevi amaji benzo pitawe oya ubwo ngereka nange nongereho ikibazo kuri icyo wabajije abantu dukora indirimbo twishimira gupostingwa ariko twe ukaba utatubwira ngo dupostinga abandi icyo kintu cyo kibona ndakibona nisi giterwa n'iki cyo ahubwo reka njye abagwa ngo ariko ibeshu ubwo se wibeshu ugahita ufanya icyo kintu warakibonye babu abantu dukora indirimbo usanga tuvuga wa postingiye ariko we nyine ari umunyarwanda ugenda postinga ugenda wa postinga ariko njye bamuza kunyeke nanjye niyo mpamvu ngomba kubikora gihimba kirya abandi bajya kukirya kikiruza simvuze ngo akamaro ko kuvuga ngo ngibeshe pe mera abantu batangina nabo nazi mu mbuga z'imikino nkumva ni bedo y'abayisira ahantu hose abantu bose ndavuga ati se ni benzo apfuye ariko icyo nari mvuze nicyo kuba umuntu atagupostinga nta rwango ariko ushobora no gusohora indirimbo sinyikunda ikindi nabivugaho imbuga nkoranyambaga zabaye business abantu basigaye bafite ukuntu bazinjiza kuguha nk'urugero ngewe rw'umuntu utari hano ntago nafata nka Bruce Melody coach gahere yaramushoyemo amamiliyoni ye wenda ntangira umubwire ngo nampostingire ku buntu zimwe muri asset gahere agomba kungukamo harimo n'izo social media cyane so ikindi cya kabiri uwo byakundira yafasha mugenzi we kuko at the end of the day ni abantu bacu n'igihugu cyacu n'idarapo ryacu tuzamura kandi tutabikora nta wundi uza ubishoboye yabikora ariko uwo bidakunze nabyo n'uwo batabikoreye n'uwo batabikoreye ntiyumve ko ari big deal urabona hari umupeto jondi nabonye Melody ya postinze yanditse letire mu bafana amwoherereza agapapuro aramubwira ati ngo si yamukoreye ariko abavuga ati cyamaje ikizirwane norese oya niko bimeze amaji azi uyu muntu wenda wanditse na WhatsApp afite ahubwo ngewe indirimbo yitwa ivuzeho iri no kuri channel ya Benzo Beat Official abantu bajye kwishaka bayirebe ngira ngo kino kiganiro muragishaka kuri YouTube turaza kwishyira turaza kwipininga turaza kwipininga turaza amaherezo na Sean Breeze yo ivuga kuki ibivuga amaherezo y'ibi bintu byose mwirwa muvuga hano ivuga ko bizaba amaherezo ya Detroit the band of tuyazi kurumva nta kivuga se nibivuga ibintu bitazwe kurumva nta kivuga kandi nta maherezo nzi nyinde nanjye niyo mpamvu nibaza eh uri kwibaza amaherezo mu kwibaza amaherezo ya Filipita ni ryari uzampostinga utagendeye kura ko ndamba ji birimo se oya ni urugero ariko nabyo urumva ko yabyibajije amaherezo
nigute babu azajya kwa babu hamwe kuri rinwaye arwane amaherezo yuwo muntu watutse babu iyo nayahe aramushaka hiki se yarakize yaje gukira amaherezo yuko benza hishimyaka ye kandi nakujyanye kugukingiza hari amaherezo ngewe ncako dushyira wakakanya nibikunda ngewe amaji yes maze minsi mbona mfite ibibazo wanyemerera tukabishyira amaherezo tukabirangiza arabifite se singonga ngo tubisubiremo byakunda ko tubirangiza ibihe bibazo ngewe nabonye uvuga ngo narakwambuye waranyambuye ahubwo tubishyireho amaherezo nibyo turi gushaka ntugire ikibazo uranyishura nange nibyo nshaka nangahe ndakwambuye wanyambuye 50 50 turi kubisumizi tugiye kuririmbira he wampaye 50 sigaramo 50 hari mu mwaka w'ibihumbi 2011 unjyana nyabugogo ndakugura Philip itako ya mayi kiraka akamasengane zo ndazeme izindi ziri nagwaye sengane ni gukoramo macano imana ko nawe yanjye nizo zasohotse mu jugumira urumva tugendane nibyo biratuma tubikemura kuko dushaka kubikemura nagwaye sengane gusigaramo sengane yego kuri konseri yego n'ese icyo giye kwakorera gaveni zibibaye jana gute wampaye sengane se kandi nkorera veni Icyo gihe yakoreraga vene. Wamushyiraho na hanyuma zose. Nukuma promosiyo yataranye. Ntabwo ndi kubyemera. Urukundo. Ntabwo kuvuga ngo ndi kubihakana. Ibyo byose arabeshye. Kuko niba yarakoreraga vene, ubu bigiye muri 50 gute nkamusigaramo n'izindi 50. Reka nkubwire. Genda umucamanza mwiza. Merutse no mu rubanza. Ndabyumva. Yakoreraga vene. Peter yaguha sengane. Niyo mpamvu nari guhakana ko ntayo naguhaye na yahuriye. Jehova warayamara. Ariko nsigaramo. Sengane kanimpamvu mu banki biboro bivuga ngo banzu wareze akora ibimenyetso oya nuwareze ariko aba ari prioritaire ari ikintu cyituma ibimenyetso oya buretse wenge nama ni okay nama ni ikimenyetso na kimwe basi cyo basi nawe nyereka icyaveni wa mayi oya urumva kubera muri wowe wareze ikintu cyitwa contraverbal kive mu bantu banabimenye niyo mpamvu njewe ayo mafaranga sinyemera ariko ngiye kuyakoherereza agiye kuyakoherereza amaji ngiye waye amafaranga sinyemba ariko ngiye kuyagwa 50 tugikemure ko tushaka kugishyira yahereze baba yanyu herereze kuki za kandi byo kuyakoherereza cyangwa tuyamuhara amafaranga yame eh kuki atari ngiye kuyakoherereza cyangwa amafaranga none se ubwo ngo ni mungiri none se ko cyako komeza ku amaherezo nari kuzakomeza amaherezo naya rere yo kunishye yo herereze kandi anyereke message meze yo telefone eh rete ureba amaherezo reka ndabaherezo bita nguhobera yibyavuze nimero yawe ni 07 nenda yikubwira 8400 uretse yabo nawe ugenda gacye mu rugiye kwishura 5400 ngo ugiye gutse ama ayitwa Kizimana man yes okay Philiberi eh Philipita aranyishye kumugaragaro amaherezo nayangaye amaherezo ndayabuye ntabwo nzogera kuri mba amaherezo Philipita ngusabye n'imbabazi ikindi kibazo ariko ni kuba yarungutse ndabanza ukabona yambe ugiye kumera nk'ipombo reka ne ushugumbwa samaje ko ngiye nkenye mbyemera ko mbona bari kumbwira ko amafaranga mfite adahagije oya baba ariko aragiye gutanga cash eh wari ugiye kunangira zandeze yarafunzwe man uyu nguyu umuretse oya nimba yanyishura nda yamutangira oya ara baba yaragiye kukugura nimba yanyishura nda yamutangira jewe mobile banking reka nitangire babu ndebe umuntu nyaguza eh muguza bukubye amani bari kumwishyura nanye nayanye n'uri kuguhamagara mubwiye akabaretse abanze bakwishyura nayanye atazo no gutinda mu kirere ubwo se ntago ampa iminsi byanze iminsi naguhaye ni imyaka inyenge Philippe tusanyishi abantu bazi ko ntago kwishyura buretse vuga ngagiye kunyishyura mbese sinamwishyura umva atari kubyemeza oya gende umucamanza ariko nari kubirundo ntago nashyize inyundo nk'umucamanza namwishyuye sha baba karaka we urinde wo kuba kandi ngira ubwite yabyivugiye aha kuramo password ahubwo nze kubibogenza tuyabonesha batanze aha ariko turaba tubishyize amaherezo cyane naho ndacyo tugamije ni nongera uri kumva uri kunza nayo ibibazo bizabara ndi matangire n'ese siyo amaherezo ni ibibazo uzabushaka kandi oya
Ahubwo Etervin ndazakora nayo azavuga ati Philip yaranyishije ntacyo. Ibaze bari dufitanye. Yego. Nimuzongera kuduteranya. Munzaniye korogati n'uburoso ntago mukanwa kwa. Semunyishira kuri YouTube. Umva se semunyishira kuri YouTube. Ibyo bora byose turabiposting. Cyane. Yego. Ano se bone. Sawa. Ndakenye ko. Akira nimero ze? Naze ko na 50 nawe ufite bro. Benza zarira nawe urire. Se benzo ni kwa ni watangiye umuziki imbere yanjye. Ntabwo wagiye kudukingiza. None ibaze muri nubwo ravuga ngo natangiye umuziki imbere ye. Ntabwo umuziki imbere yanjye. None se sibyo. Eh ariko umuziki nawe utangiye imbere yawe? Ariko gushora se? Ariko kwishura bikomeze bijye imbere. Gushora. Peter ntaje basambaye ngasenga. Ariko se wowe watangiye umuziki imbere yanjye. Ariko ugende ndimo yitwa wamaye. Eh wamaye. Ariko urimwe. Ntari. Ariko ni. Wabonyimye nago ntari. Amafaranga ariko nta kibazo ufite cyo kubaza Benzo ngo tugende ko amafaranga agiye kuza. Oya nta. Reka bayoherereze. Benzo. Yewe nicaye kuri gishema nk'ababyeyi. Naje kuri banki. Kuri sako. Okay, hari undi muntu mufitanye ikibazo nawe ngo umudutumwe azagikemura. Ntabwo tubibazo kandi bojya barahari beje. Ndi babiri, babiri nabo tuzaba kwishyura. Nanjye mfitanye ikibazo n'abandi ndi mideni. Eh, hawe urimo amafaranga se? None se nyine. Nsewa. Wose ko waruyandi. Waretse nkaza yabaguhera. Oya na urabaze ni banze. Urabambira mbahuze nyine. Oya yabyihore. Ishura nanye ndabagera. Atayamereye hano. Live. Oya agiye kuyagwahumura ndi kubibona. Yo twikomereje ikibazo bya. Benzo ko wari umaze iminsi tutakubona byari byaragenze bite. Urumva? Nari nyiri kwishakisha kwa. Do. Urumva? Umva se ere nyiri kwishakisha ni no gukora n'ama projet menshi kuko nigeze gukora ball yitwa pongi ya trap ndavuga ati ngiye gukora nka comeback none kwa kundi ukora karirimbo kamwe umwitwa itubundi ndi mwanya wo gusubira muri studio ngukora izindi iyo narabanje kuzikora gutyo kwingira vaba wajya ama piano abeho bajyeho hip hop ubu ni umwaka tukwitega ibyo bindi bya kera sure nse ntago zindirimbo ya hip hop ya all star itwishaza sidora yibonye naririmbyemo ngo urumva ndimbyemo ngo paparazi paparazi nago munzi matene matene ni munzi mundi munsi mate matene waretse kumvugira mu mana rwose matene matene se cyari aba bakoza nyine ubwo nyine ibyo byihorere bishaka gusesengura ngo paparazi paparazi nago munzi matene matene ni munzi mundi munsi nundi munsi mbibaza aho buriye munsi ngiye mbafata nk'ubuzima n'isi Benzo B muziko nabazi muri iyi comeback ndabanywa busosi nimwivuruguta bavange n'ubunodos na nodos kandi harimo umuntu uri hangovase oya nyine mbafashe nk'abantu boroshye ndabanywa busosi niba tabyumva ariko nisasi biri binyamuka ito kora minyamuka ito cyaramo bwa nodos bwa nodos ni fresh none se Benzo wowe ukurikije ahantu muziki uri kugana n'igihe wari umaze utari gukora uvuga uturi kugana nyine biransaba izindi mbaraga yego inyinshi uri kuzibona hehe ugiye kuzishyira he muri studio mubare paparazi muri promotion muki hose urazashyira ariko urumva ikintu cy'ambere ugomba kubanza gukora no kubanza gusohora kugira abantu babanze bamenye ko wagarutse ubu wasohoye babo sibyo se yari kuvuga mfite brand new nibyo ndi kuvuga no kwende kwezi nk'itariki ni nzakoza n'indi video meze gut. Kundi kwezi tariki nk'iyi harya zaba ari ku itariki ya kangahe bro? Nezi mu tuzi tagize inga. Tariki 9. 9. Ubwo ni 9 z'ukwa 8. 9 z'ukwa 8. Ah, ni fresh byataye. Uzatuzana indi video? Yego. Babo kutambwira message ko uzi nagiraza. Urumva? Ako nani. Sa ndabona rezo zanze kabisa. Urumva? Mete mbatama umumeze nanshi. Ariko ikiza buri hano mu rukiko. Usinge ko ntazi kurimba amaherezo nyina zisuye. Urangiana mu rukiko. Ubushake bwo kwicyura iyo buhari. Oya hobi utayafite urabivuga mu naga. Nibyo ndi kukubwira. Nje ndumwe mu baniga bakenye biyakiriye. Hanyuma ukaba ugiye kunzunga. Aramwe aremwe mu bazare gatugiye amaherezo n'ibyo bawe. Komeza ukene bwawe ube bwiye. Eh ariko ni ibibazo byakemutse. Byakemutse byakemutse. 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 Ikindi Philippe. Kudahiruka nawe kuduha indirimbo. Ubu tutuntu nzajya nk'uko bari. Ubwo se ni umubaza akajya gusubiza arabacyohereje. Intoki se nizo zifu. Nese rakonsa. Uretse. Konsentrasiyo nawe yabana. Ariko naheruka kuba indirimbo. Ntabwo uheruka kuduhereza indirimbo. Oye mperukira cyayoboye niyo mpamvu. Nese dukunira se ikintu gukora. None se ubundi niki cyerekana ko ndira ndirimbo ari ya Pita. Nuko yanditseho DJ. Aho yitware ni yawe. Unagira kuri channel yawe. Tubyoroshye. Oya yijyane.
None se buriya Peter oya oya Peter gute reka basi akamwibareza kabazo nashaka oya nago nshaka n'ukuri ku Imana ndayiguhaye oya nago rahitwa tuyihende nyirayo akubwira oya cyari kugenda Peter turabirangiza gute ndikushaka kubaza kabazo urumva Peter oya ukuntu bimeze wowe uzakora interview na majugo ta umubaze niba namwoherereje hanyuma mwari bunya telefone yanje mu kiti none se ko rezo zanze uragira ngo ngiye bigenze bwo bwo rero tureka tugaye wari uri gukoresha uwo murongo ni ni corona ni umurongo w'itumanaho ari umurongo w'itumanaho zanze kabije ni kibazo nubwo we muzakora interview ntari utubwira ko byemeye ansubiza phone yanje nayo tutayipa ubwo se ikiba ubwo amaherezo naya nagara ni giherezo amaherezo zakoherereza na amaherezo abaza Misawa cyane gikorwa twaragana ku musozo Peter twaragana ku musozo uretse ngiye mpite nkora vuba vuba ngereza babu 2050 bazaya marija sawa ureko uwo murongo utari gukora bro sawa katurebe wowe bikore ndebe hari ikibazo sikore benzo benzo bikore cyangwa baba koherereze turere babiri bikore uretse uwo murongo tugaye tubonye cyangwa se nimba wawe unenze kandi ari muzima ikibazo ushobora gusaba tutari gukoresha umwe ngewe nawe oya wasenga babu mubwira cyane rugemano rahita umubona 1000 sawa amwoherereza 1000 nona nona umbwire kutabibona ndakubwira ko ndi hanora amaherezo nako bizakunda babo ko atajyaruka nawe se ndo wandukishije wowe warutse yee benzo soze na password ngo akageze mu nda y'iki yarye gakubwemo n'amahiri ari kureba nkaho byanze byeme reba message ntayo ntayo Naye ariko nyikwereke hano. Ijana yaje. Anirwi. Ijana yaje. Ibyumvishana wabibura. Dore ngibi. None imirongo ntiri gukora. Yego. Oya ikunza ubumane. Ngaho yo. Nagereka ngo herereza rero ko bidakunda. Gira vuba. Ariko none ariko amange nta kintu ndi bugusubiza. Uya musubiriza iki se none se ari muri tete. Yewe na oyu rero babo na bari muri tete. Nashakaga kwerekana ko iyo mirongo iri gukora. Oya byari byanze man. Kuterekanya ukoresha igihumbi. Iki? Kuki uterekanye ukoresha igihumbi n'ubu n'ubwego twikateze twikate ubwego rw'ibihumbi 100 ukaburiye ibyo kwerekana ngo nyishyuza 50 y'ama amasi bajye kwishyura 50 Peter uyamwoherereza uyamwoherereza kuko ku mafaranga nyoherereje ngo bakumukatamo umusoro sibyo kuko nge nago wacisha transaction yo kuri telefone ariko nago ushobora gusebya company yari yose wabukoresha nyine icyo ndi kuvuga si 50 bajye kwoherereza ah jaje reka turebe amahugu shatu kemuri kibazo Oya muherereje? Naya muherereje. Si uyamuherereje cyo. Ari bikunze nona. Ntege kuvuga ngo tumuherereje ija. Eh, sengana kandi. Murat. Sengana ziraje. Uko ngiye na babu. Murasigara ni byanyu. Ntari. Biri pita. Eh. Kirarangiye. Ikibazo kirakemura. Umufungu zari kore. No no, nari nibye ngo amaye umufungu ama junior utwaye. Ndiye musuri tayari. Suri tayari. Amaherezo nayangaya za muri ndirimbo ya Benzo amaherezo amaherezo cyangwa wabaye abanzi yihese abanza amaherezo abanza kugera abanza abanza amaherezo inaha ngaha dusezere ba mani amaherezo y'ibingibi ni ibingibi ibata amaherezo The Choice Live